Binyuze mu bice by'ingenzi by'uyu munsi, ndashaka gusangira ubutumwa nyamukuru bwitwa ibisobanuro bya Bibiliya by'amagufwa. Ibisobanuro bya Bibiliya by'amagufwa no mu mutwe uhererekanya amasezerano, ibisobanuro bya Bibiliya rero by'amagufwa kuva kugwa k'umuntu twibagiwe guhura n'Imana, ubuntu twakiriye, uburambe twabonye mu gihe cyo gusenga, imigisha yose twabonye, twibagiwe ibyo bintu natwe. Dukeneye kugira mubasha kwibuka iminsi ya kera no kubasha gutekereza imyaka y'ibisekuruza byose. Iyo twibagiwe imigisha yose n'ubuntu, iyo niyo ntambwe ya mbere yo kujya kugwa. Ariko iyo dushobora kwibuka amasezerano y'Imana kandi tukayakomeza, ibyo bintu byose twatakaje turashobora gukira. Tugomba rero kwibuka rwose ijambo Imana yaduhaye kuva mu itangira, igihe pasiteri mukuru yari hano hamwe natwe akaduha ijambo dukeneye kwibuka. Ibyo byose kandi byongeye kandi dukeneye gusubira inyuma tukibuka iminsi ya kera kuva mu busitani bwa Edeni n'amateka yo gucungurwa kugeza ubu. Urabona, mu bihe byashize abantu bibagiwe guhura kwabo n'Imana, ubuntu bwose, ndetse na nyuma y'umwuzure, igihe Imana yaciraga isi umurongo wubaha Imana watangiye kugwa kure y'Imana, kandi mu gihe kimwe batangiye kwibagirwa isezerano n'amasezerano y'Imana ndetse n'umurongo wubaha Imana watangiye gutandukana, cyane cyane kubera ibyabaye mu munara wa Babeli. Bityo rero n'abantu bitwa ko bubaha Imana bifatanije nabo. Iyi mbaraga kandi baguye kure y'Imana, kandi ibi byose biterwa no guhura, kwibagirwa n'Imana n'amasezerano yibagiwe twasezeranije natwe. Icyakora Imana yasanze Aburahamu igihe yari wenyine muri Uriya Bakarudaya, no mu busugire bwayo Imana yatoye uyu mugabo umwe irasohoka rwose imujyana mu gihugu yasezeranije. Kandi muri iki gihe yashyizeho isezerano inshuro zirindwi zitandukanye, kandi hagati y'ibi bihe birindwi bitandukanye, aho Imana yashyizeho isezerano, icy'ingenzi ni isezerano ry'umuriro, kuko iyi ni igishushanyo mbonera cy'amateka y'uruhererekane rwo gucungurwa, amateka yo gucungurwa kuva mu ntangiriro kugeza ku mperuka, irerekana ko Imana yagaruye igihugu, abantu, n'ubusugire bw'Imana mu buryo bweruye binyuze mu masezerano y'itara. Kandi rero mu gihe twiga isozwa ry'amasezerano y'umuriro, ibi biratwereka uburyo dukeneye kuba urubyaro rwa Aburahamu mu gihe cy'imperuka, kugira ngo tubashe gusohoza amasezerano y'umuriro mu gihe cya nyuma. Byakozwe na Aburahamu, kandi amasezerano yose yarasohojwe rwose muri kiriya gihe, aho Imana yasezeranije ko bazagaruka mu gisekuru cya kane, kandi ibyo byasohojwe binyuze mu magufwa. Bityo hakaba hari ibanga rikomeye, hano hari igisobanuro gikomeye inyuma y'aya magufwa Imana ishaka ko dusobanukirwa. Bityo rero binyuze mu butumwa bw'uyu munsi, turashaka kumva ibisobanuro bya Bibiliya by'amagufwa nicyo bivuze mu bijyanye no guhererekanya kwizera kw'amasezerano. Mbere ya byose rero tuzasuzuma ibisobanuro bya Bibiliya by'amagufwa. Tuzajyana rero muri Bibiliya icyo amagufwa asobanura muri Bibiliya. Mu Giheburayo ijambo amagufwa ni etsemu. Etsemu kandi bisobanura icya mbere asanse cyangwa kabiri bisobanura ukuri, gatatu bisobanura n'umubiri. Etsemu rero isobanura asanse, umuntu asa na asanse, ukuri
kukuri n'umubiri kandi iri jambo magufwa avugwa bwa mbere nk'uko ubizi uvugwa he mu busitani bwa Edeni umugabo n'umugore bahinduka umwe kandi Imana yakuye kuri Adamu ku mbavu ku ruhande irahindura umugore hanyuma baza mu bucuti maze Adamu ati aya ni amagufwa y'amagufwa yanjye n'inyama z'umubiri wanjye azaba umugore kuko yakuwe umugabo aribyo dusanga mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 23 kugeza 24 haravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufwa yanjye nakara ko mu mana yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata bombi bakaba umubiri umwe. Ubu rero ni umubano w'amasezerano Bibiliya ivuga ku rugerero ku rugero. Rero iyo dushatse tugahinduka umwe ariko ibyo biba binyuze mu mihigo umuhigo w'ubukwe n'indahiro twasezeranye bamwe rero muri mwe bashakanye murashobora kuyoboka imihango n'imihigo twasezeranye ku munsi w'ubukwe ndasezeranye kandi ndahiriye gukunda umugore wanjye ndasezeranye gukunda umugabo wanjye kubakire cyangwa mu bukire cyangwa mu bukene ibyari byo byose nzakunda uwo twashakanye uwo twasezeranye ayo masezerano ariko rimwe na rimwe urabizi twibagiwe ayo masezerano kandi iyo tujya impaka zishobora gutera ikibazo cya nyacyo kandi ntidushobora gukemura ibyo bintu ndetse hariho no gutandukana umugabo cyangwa kandi ntidushobora gukemura ibyo bibazo ibyo nibyo bintu ndetse hariho no gutandukana umugabo n'umugore rero binjira muri iri sezerano umwe haba mu mwuka no ku mubiri. Intumwa Pawulo atubwira isano iri hagati y'umugabo n'umugore mu by'ukuri ni amayobera kandi rerekana isano iri hagati ya Kristo n'itorero. Mu by'ukuri rero ni amayobera manini iyi shusho ya Adamu umugore ahinduka umwe mu by'ukuri ni Kristo kandi itorero rihinduka umwe binyuze muri iri jambo ry'amagufwa agerageza kutwereka ni umubano w'amasezerano nk'uko mu Befesi igice cya 5:31-32 havuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo ni ubwira bukomeye cyane ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero. Ibintu rero byabereye mu busitani bwa Edeni mu by'ukuri ni ikimenyetso cyangwa igishushanyo cya Kristo kandi itorero rihinduka umwe binyuze mu masezerano. Kandi rero amagufwa yerekeza ku magambo y'isezerano kandi umugabo n'umugore babaye umwe byerekana umubano w'amasezerano n'umubano binjiyemo itorero riza mu masezerano na Kristo binyuze mu masezerano ye yinjiye rye turashobora kwakira amasezerano y'ubugingo buhoraho nk'uko tubisanga mu Baheburayo igice cya 4:12 kuko ijambo ry'Imana ari rizima rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta ubw'inkota zose rigahinguranya ingingo n'ubusukoro rikabangukira kugenzura iby'umutima wibwira ukagambirira. Iri jambo rero ryinjira no mu buzima bwacu bw'imbere ndetse no mu ngingo zacu no mu mitsi. Umusokoro rero utanga amaraso kandi ava mu magufwa bityo mu magufwa mu by'ukuri ni ahantu hava amaraso ni inkirabuzima fatizo zacu zose. Bityo rero ijambo ry'Imana ryinjira no mu magufwa yacu ndetse no mu mitsi ndetse no mu mbere y'imbere kandi nibyo ijambo ry'Imana rikomeza kagenzura ibikorwa byacu byose nk'uko muri Yeremiya 29:9 avuga ngo kandi iyo mvuze ni sinzamuvuga haba no guterurira mu izina rye mu mutima wanjye hamera nk'aho harimo umuriro ugurumana ukingiraniwe mu magufwa yanjye simbashe kwiyumanganya ngo nyabike. Noneho Yeremiya umuhanuzi yemeye ko ijambo ry'Imana rimeze nk'umuriro ugurumana
hehe, ceceka mu magufwa ye kandi arabyirinda cyane, ntashobora guhagarara gusa, ntashobora kubyihanganira kugeza igihe agomba kwamamaza ijambo ry'Imana. Kandi ubu ni bwo buryo dukeneye kumenya ijambo ry'Imana, rikeneye kutwinjiramo cyane ku buryo rimeze nk'umuriro ufunze amagufwa yacu, ku buryo tutavuze izina nyaryo cyangwa ngo dutangaze ubutumwa bwiza tudashobora kubyihanganira n'uyu muri n'uyu munsi n'uyu muriro n'ishyaka ry'Imana byaka imbere muri twe. Iryo ijambo ry'Imana rikora kandi rizima mu mitima yacu, imyuka yacu na kamere yacu. Niba wibuka muri Ezekiyeli igice cya 37, Imana yerekana amateka ya Isirayeli kandi ntibumviye Imana, kandi itanga iyerekwa ry'aya magufwa yo mu kibaya, kandi amagufwa yari mu kibaya yari yumye cyane. Amagufwa yumye bivuze ko ari byo nta byiringiro kuri bo. Imana iravuga iti, iyi niyo nzu yose ya Isirayeli, birasa nk'aho nta byiringiro. Ibi byashushanyaga abantu bari mu bunyage, banyuze igihugu cyabo, barirukanye mu gihugu cyabo, kandi babayeho mu bucakara, kandi bari bameze nk'aya magufwa yumye. Kandi rero aya magufwa yumye ni ikigereranyo cy'abantu basezeranye n'Imana, ariko Imana ivuga ko izahumeka muri bo ubuzima bushya, umwuka w'Imana. Kubera iki? Ni ubwoko bw'isezerano bw'Imana, ni abantu bakiriye isezerano ry'Imana. Niba rero Imana iduhamagaye, impano zayo no guhamagarwa kwayo ntibisubirwaho. Abaroma igice cya 11:19 aravuga ngo, ko niba Imana iduhamagariye ubwoko bwayo bw'amasezerano, ntizigera idutererana. Mbega ihumure! Niba kandi Imana itadutereranye, ntidukwiriye gutana. Kandi rimwe na rimwe dusengera abana bacu, rimwe na rimwe dusengera umugabo wacu cyangwa abo twashakanye, dusengera ibikorwa byacu, kandi bisa nk'aho nta byiringiro, kandi urashaka kureka. Ariko ntizera ko turi ubwoko bw'isezerano ry'Imana. Imana izatuzura mu Bisirayeli bikomeye. Amen. Muri Ezekiyeli igice cya 47:10 havuga ko 37:10 havuga ko ayo magufwa yumye yabaye ingabo zikomeye cyane, ingabo zikomeye. Kandi rero hariho ibyiringiro kuri twe uyu munsi. Niba tumeze nk'aya magufwa yumye, ibintu byose byumye, byose byapfuye, nta byiringiro, twabuze byose, nizera ko kubera ko twakiriye isezerano ko tutazazuka, kandi tuzagira ubuzima bushya, tuzagira ubuzima bushya nk'uko biri. Tuzareba nyuma gato mu buryo bw'iyi mibare ifitanye isano. Kabiri, igice cya kabiri, guhererekanya kwizera binyuze mu magufwa yohereza kwizera binyuze mu magufwa. Bityo Imana isezeranya ko bazagaruka mu bisekuru bya kane, kandi tubona ko ibyo byasohoye binyuze kuri Aburahamu, Isaka na Yakobo, hanyuma na Yosefu wabaye igisekuru cya kane. Bityo tuzareba iryo sezerano. Nuko Bibiliya ivuga ko Aburahamu, Isaka na Yakobo babaga mu ihema rimwe, ahantu hatuwe nk'uko tubizi imyaka 15. Kandi ibi tubisanga mu bisekuruza by'itangiriro cyangwa isezerano ry'amasezerano Aburahamu yigishije ku byerekeye igihugu cya Shekemu n'amasezerano yose Imana yamuhaye. Ibyo byose byabayeho no guhura n'Imana Aburahamu yasangiraga na Isaka na Yakobo imyaka 15. Ibi bibaye kandi rero Abaheburayi igice cya 11:9 agira ati, kubwo kwizera yabayeho nk'umunyamahanga mu gihugu cy'amasezerano, ngo mu mahanga atura mu mahema hamwe na Isaka na Yakobo, abaragwa bagenzi babo n'amasezerano amwe, kandi
Aburahamu, Isaka na Yakobo babaye ibisekuruza bitatu byo kwizera kugira ngo babe urufatiro rw'igihugu cya Isirayeli. Kandi rero guhererekanya kwizera ni ngombwa cyane muri Bibiliya. Uru ni rwo rufunguzo, imwe mu ngingo z'ingenzi z'ubutumwa muri Bibiliya, kandi natwe nk'abantu dukeneye kugeza kwizera kwacu atari urubyaro rwacu gusa, ahubwo no ku bantu badukikije. Amagambo ya nyuma ya Mose twigishije ijambo ry'Imana bashishikaye mu gutegeka kwa kabiri igice cya gatandatu umurongo wa gatandatu kugeza icyenda. Yesu yakoze inshingano nkuru muri ivuga ngo kwigisha amahanga yose, abatiza mu izina rya Data, Mwana na Roho Mutagatifu, no kubagira abigishwa. Intumwa Pawulo avuga mu magambo ye ya nyuma, avuga abwiriza ijambo mu gihe cyagenwe. Kandi rero aya ni amagambo y'ingenzi, kuko aya ni amagambo ya nyuma y'abantu bakomeye, abantu b'Imana guhererekanya kwizera. Nuko rero Yakobo akurikira ku kwizera kwe, yakiriye imigisha maze ajya kwa nyirarume Dawidi amara y'imyaka 20. Arashyingirwa afite abana be kugeza kuri Yosefu, afite abagore be bombi, kandi aragenda kugenzura no kumara indi myaka 10 ahunga urugo afite imyaka 76. Kuri 76 amara imyaka 20 i Harani aho nyirarume Labani yari, hanyuma amara imyaka 10 i Shekemu. Noneho yamaze imyaka 30 asubira mu rugo kwa se Isaka, kandi icyo gihe Yosefu yari afite imyaka 16 y'amavuko muri kiriya gihe. None Isaka bahehe? Isaka atuye i Heburoni, kandi niho ubuvumo bwa Mishiperi buri. Aha niho Aburahamu yashyinguwe hamwe na Sara. Aha Sara ahambwaho, kandi rero tuzi ko nuko itangiriro 35 umurongo wa 27, haravuga ngo kandi Yakobo yaje kwa se Isaka i Mamure wa Kiriyate Aruba, niho Heburoni aho Aburahamu na Isaka bari batuye. Kandi rero hano i Heburoni hari mu buvumo bwa Mashipera. Mu itangiriro 25 umurongo wa 8-9 hatubwira ko uko Aburahamu yapfaga, bashyinguye abahungu be bashyingura Aburahamu mu buvumo bwa Mishipera. Noneho ubu buvumo bwa Mashipera hari Heburoni, na Isaka yari ari hano Yakobo agarukira. Kandi igitangaje rero, niba utarakoze kubara cyangwa niba utarasomye ibitabo, Isaka muri icyo gihe yari afite imyaka 166, na Yosefu kuko yari afite imyaka 16. Habaho kwanduza kwizera k'umwaka umwe, kandi ibi biragaragara ngombwa cyane. Isaka yari sekuru wa Yosefu, kandi Isaka yaba yarongeye kuvuga ku byerekeye kwizera kwa Aburahamu kuri Yosefu na Yakobo. Bityo rero kwizera kwa Aburahamu, kwizera kuzima kwa Aburahamu kwabaye Isaka, na Isaka akayiha Yakobo, kandi na Yakobo akayigeza kuri Yosefu. Nubwo byari igihe gito, ariko icyo gihe cy'umwaka umwe Yosefu yagiranye na sekuru Isaka cyari ingenzi cyane, kandi yari kwiga ku byerekeye kwizera kuzima amasezerano Aburahamu yakiriye. Bityo bakaba bari gufata Isaka yari gufata bagenzi babageza mu rugo rwa se Aburahamu. Nuko rero niho Aburahamu yari aruhukiye, bityo akaba yarababwiye inkuru za kera, isezerano ryo kwizera, kandi akanduza kwizera muri ibyo bihe. Kandi yari kuvuga ko kwiga ijambo kugira Data Aburahamu, kandi dufite iri sezerano, kandi dukeneye kubyizera. Kandi rero hashobora kubaho uku guhererekanya kwizera muri Heburoni aho ubuvumo bwa Mishipera bwari. Kandi rero
Imana ifata abari muri Kristo, ifata abari muri Kristo cyangwa abafite kwizera kuzima nk'abazima. Imana yimenyekanisha kuri Mose ati ni Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo. Imana rero ntabwo ari Imana y'abapfuye, ahubwo ni Imana y'abazima. Kandi rero amagufwa ni insanganyamatsiko y'ingenzi mu gukwirakwiza kwizera. Nubwo byari bimeze bityo, aho Yosefu igihe yapfaga yakoze ubushake bwe, nkuko turibuze kubisanga mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11:22, bandika ibintu Abaheburayo 11:22 igice cyo kwizera, kandi cyandika mu byo Yosefu yagezeho. Amagambo ya nyuma Yosefu yavuze ku magufwa ye yerekeye amagufwa ye, bityo Mose arabyibuka mu kuva igice cya 11:17, aravuga ngo uzizihize umunsi mukuru w'umugati udasembuye, kuko umunsi nakuye ingabo zawe mu gihugu cya Egiputa. Niyo mpamvu uzizihiza uyu munsi mu bisekuru byawe byose n'itegeko rihoraho. Noneho tugiye kureba uyu murongo ho gato nitonze. Noneho kwizera kwa Yosefu kwagejejwe kuri Mose, kuko Bibiliya itubwira ko Mose yatwaye amagufwa ya Yosefu, kandi byumvikane ko atigeze ayizamura cyangwa ngo ayitware wenyine, ariko niwe wabaye intangarugero mu kwisezerano no gutuma abantu bitwaza amagufwa ya Yosefu. Niba rero urebye Abaheburayo, urujya n'uruza rw'ukwemera ruva kuri Yosefu kurwandika isanzwe bivuga ko Imana yabafashe nk'uwakiriye, bivuze nk'ingabo yabasohoye kuri uyu munsi nyine. Bivuga ku byerekeye gusohoka, kandi Imana ishimangira iki kintu. Kandi uyu munsi nyine mu Giheburayo ni ve etsemu hayom, ve etsemu hayom, ve etsemu hayom. Kandi nk'uko twabyize, etsemu ni amagufwa, kandi ni inyamagufwa cyangwa mu magufwa. Na ha yom, na ha yom, yom ni umunsi, naho ha ni wo munsi, ni umunsi runaka, kandi uwo munsi ni umunsi wo kuva. Kandi rero iyo ushyize hamwe ni umunsi w'amagufwa, kuva rero ni umunsi w'amagufwa n'umunsi isezerano ry'umuriro ryuzurwa. N'umunsi bakuye amagufwa ya Yosefu muri Egiputa bakuzuza isezerano ry'amatara. Uyu munsi rero nyine bisobanura umunsi w'amagufwa, batwara amagufwa ya Yosefu mu butayu. Amagufwa ya Yosefu yari kumwe n'abantu bo muri Egiputa, kandi igihe cyose amagufwa yari ahari yari nka Imanueli, Imana yari kumwe natwe, Imana yari kumwe nabo. Nka na n'ubu bari ubwoko bw'amasezerano y'Imana. Byari bimeze rero nk'ikimenyetso gifatika cy'umugisha w'Imana Imanueli, kandi bitubisanga mu gitabo cya kabiri. Urashobora kubisubiramo, kandi ushobora kwemeza ko ariko amagufwa ahagarariwe Imana hamwe natwe umugisha wa Imanueli. Bityo rero byari kuba ibyiringiro ku bantu bazi kubaho mu bucakara, kandi ntibabeho bashoboye kurya ibyo bashaka no gukora ibyo bashaka. Ndetse no mu gihe cy'ubutayu hari abantu bitwaje amagufwa ya Yosefu imyaka 56, mu myaka 40 mu butayu, imyaka 16 mu gihe cyo kwigarurira Kanani. Nk'uko uko hashize imyaka 56 batwara amagufwa ya Yosefu, hanyuma amaherezo ayo magufwa agereranywa n'abazima n'isezerano Imana ivuga. Kandi rero Yosefu yari muzima, kandi n'uburyo yapfuye Imana yamubonaga ari muzima, kandi kubera ko yari akiriho abaye igisekuru cya kane cyujuje amasezerano y'umuriro binyuze mu magufwa ye. Ndasenga ngo binyuze muri ayo magufwa ya basogokuruza, kugira ngo dushobore kugira ibyiringiro ko Imana iri kumwe natwe, ko Imana idaterwa ubwoba kwayo, ko izatuyoborera mu gihugu cy'amasezerano.
ubwami bw'Imana, nanjye senga kandi umuhe umugisha kuri wewe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mu gusoza, tugomba guhinduka abakomoka kuri Aburahamu, isezerano ry'amatara riracyakenewe gusozwa mu gihe cy'imperuka, igihe turimo ubu. Nkuko tubisanga mu gitabo cya Yohana igice cya 8 umurongo wa 39 havuga, noneho baramusubiza baramubwira bati Aburahamu ni data. Abayobozi b'amadini rero baravuga bati yewe, dufite Aburahamu ni sogokuruza, ni data. Kandi rero birata mu bucuti bw'umubiri bari bafitanye na Aburahamu. Ariko rero Yesu yababwiye iki kivuguruzanya rwose? Yesu arababwira ati niba muri abana ba Aburahamu, kora ibikorwa bya Aburahamu. Kandi nk'uko Yakobo igice cya 2 umurongo wa 22 na 26 havuga ko kwizera kutagira imirimo ari ukwizera kupfuye. Turashobora kuvuga rero ko dufite kwizera, ariko niba tudafite kwizera kumwe hamwe n'ibikorwa byacu nka Aburahamu, ntabwo ari ukwizera kuzima, ahubwo ni ukwizera gupfuye. Tugomba rero kuba abo bafite kwizera kuzima, aho ibikorwa byacu hamwe no kwizera kwacu ari kumwe, kubera Imana ikora binyuze muri bo bantu bizera ijambo. Batesalonike ba mbere iki cya 2 umurongo wa 13 nk'uko habivuga. Kandi iyo duhindutse abana be b'umwuka, ijambo ry'Imana rijuze binyuze muri twe. Ni isengesho ryanjye kandi nizera ko shiro ko wowe nanjye ariko bizagenda. Hanyuma bakomoka mu mwuka wa Aburahamu muri Kristo, nk'Abagalatiya igice cya 3 umurongo wa 7 kugeza ku 9 havuga ko turi urubyaro rwa Aburahamu niba turi muri Kristo. Kandi muri iki gihe cy'igisibo rero tugira ibyiringiro by'agakiza, reka dushobore kongera kwakira Kristo mu mitima yacu. Kandi nk'uko dukurikiza inzira ye, dushobora gutinya Imana no kubaho mu bana b'Imana, kandi dushobora kuyesha icyubahiro mu byo dukora byose. Kandi nitubikora noneho, ndizera ko iryo jambo rizasohoza bizera abakomeza ijambo rye. Kandi rero ndasenga gukomera ku magambo wakiriye kuva mbere, komera ku ijambo wakiriye kuva waza muri iri torero, komera ku magambo wakiriye kuri pasiteri washinze Reverend Parker, komera kuri iyo magambo, komera kuri ibyo uka, kandi ibyo duhura nabyo ubyibuke, kandi ugarure urukundo rwacu rwa mbere kugira ngo dushobore kongera kugira ishyaka, kandi tubashe kwitanga kubwisanzure kubwa Nyagasani, kandi duhindukira abatware amagufwa ya Yosefu, ibitambo byacu mu murimo dukorera Imana. Kandi nizera ko Imana izakwishyura ibihumbi n'ibihumbi kuri. Kandi nabasabira imigisha mu izina rya Nyagasani. Reka dusenge. Data wo mu ijuru, urakoze cyane kubw'iki gihe cy'agaciro cy'ijambo ryawe, aho dushobora gusobanukirwa n'ubusobanuro bw'amagufwa aboneka muri Bibiliya, none guhererekanya kwizera binyuze muri yo. Data, wakirira ijambo rikomeye ry'amasezerano, kandi iryo jambo rishobora gukora kandi rizima muri twe. Reka dushobore gukira mwizera ko Aburahamu, kugutinya no kuguha byose, kandi kugira ngo tubashe kuba igitambo kizima kuri wowe, cyane cyane muri iki gihe cy'igisibo. Reka duhinduke igitambo, reka twikorere umusaraba, twiyange, kandi dushobore gukorera abandi no gutambura abandi. Kandi nk'uko tubikora, ushobora kuduterura mu gihe gikwiye. Turagushimiye cyane muri ibi bintu byose, turasenga mu izina ry'agaciro rya Yesu hamwe no gushimira, amen.